Ariko mbega urwagwa rwari ruryoshye, ibicoci asigaye yenga neza pe. Ahubwo se ko ndeba kagiye kunshanamo? Ina lillahi, ugeze mu ndiba zose uri wagasurira so we, ubu uracyararyamye koko? Karame, papa. Ariko iki cyaro ubu kizabasha gutunga umugore? Enda ngo utume wa macinya we. Ese papa, umpamagaye neza sinakwitaba. Ubu kubyukanye umunabi habaye iki? Umva nkubwire, njye mbanze nkubaze, sibyo? Ndumva n'urwagwa runshiranye. Rurabaye, ejo ntabwo yageze ahangaha? Yarahageze, ahubwo yasize n'agapapuro, sinzi icyanditseho. Okay, ngaho genda unyaruka kanze ndebe. Kira. Zana ndebe sha. Oh, nta byiza sha. Ndumva rwose, ndabona rwose agahe kagiye kongera kanyarira iryinyo ngo nijisho nsigaye ndusinda nabi. Ndabona sha ibintu bimeze neza. Genda ukongere ukabike. Ese papa, ko wishimye habaye iki? Impamvu rero nishimye, sura nsomye kuri kariya gapapuro. Rurabaye nyine, mbonye yari yantumiye, ngafite ikirori, sinzi ngo sinzi ibirori afite, niba icyo ngiye kunywamo ubu ngubu. Ese papa, ntabwo twajyana? Reka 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 reka, kuva twava ku ngoma ya Rwabugiri, reka reka, nta mwana ujya ugendana na se, bagendana na ba nyina abana, urumva? Ubu rero sigara tegereza nimba gucyura nyoko, cyakora nibwo muzajya mugenda, ariko nabwo sinagendana. Reka reka, genda genda, nsange kandi utava aho ngaho, urumva? Nsange wagiye kubwera bwenda kumena urwo rutwe. Saba nanjye kanitegure nigendere, reka nashizemo arega, sawa sha. Ako se Mana, wanzishije iki nzana ku isi? Uzi ko nzabaho nabi? Ubwo ko Mana nagukoreye iki? Ubu kubona mbana n'umubyeyi umeze kuriya, Mana wabishakiye iki? Mana, agahinda karanyishe, ubu numva nanakigendera rwose. Ese ubundi ngiye gushaka urwagwa rw'iki kandi numva rubone mazi? Ariko sha ntabwo nabura kurunywa ruriya rwagwa rwo bayi, ruba rwenganya uburyohe, barayahengaze njye rukubite rurahira iyo rwabaga sha. Uzi kwenda pe. Mwarangiye nkagerageza mwana. Ntabwo nari nzi ko Banza usome ucurure wumve. Wowe banza usome, uraza kumbwira nyuma. Sha, karengetse pe, karafutse. Ako si buriya. Ariko abavandi, muraho muraho. Uri umuvandimwe yawe. Murakomeye murakomeye. Komera komera. Mukomere n'iminsi yo kurya rwose igomeye. Cyane cyane. Aya da. Ese Nari naje. kuri wacu tuzagira. Nari nararanye ka kandi ko kwa Bicuciro, ariko nkubwire ngo rwari ruryoshye. Ese umuntu Narumazemo ndumazemo, ahubwo nyaruka imbere uzanire urwo kunywa nanjye niwe. Ndabusoma. Ndabasoma kuri uru nguru. Rwose wa mugani, nanjye ngarutse inyuma kumanikira. Ariko rero si iki kibazo gusa cy'uko nari mfite akagwa, nageze no kwa ruza kwa nageze mu rugo icyana kinesha umutwe ngo kirashaka ibikoresho by'ishuri, kinesha umutwe nyine kandi cyese ishaka kintu. Mbese wabimuguriye akigira ku ishuri nimba ubishaka, ubwenge ko ari ubwe katari ubwawe, ufite ikihe kibazo? Umva kandi, none se yewe urumva njye sinigeze niga, simutunze na nyina rwose. Mbese Simutunze. Nimba we ubu se wabaye perezida, wari wakorera leta ngo wumve amafaranga yayo? Wakareka ibyo ntabwo. None se wamuretse akigira agakorera leta, wari wagenda mu modoka? Ariko nanone rero reka mbaze ngo Toni, bimeze bite? Urumva ibintu by'abana, ngo abana mu ishuri, undi kwiga bimaze iki? Oya, Umva nyine, u Rwanda rwanjye rwanejejwe ngo rukeneye ibikoresho byo kujya ku ishuri, nta bikoresho yewe nifitiye habe namba, sibyo se? Undi se Yewe. Uzi ubwo wa wundi wanjye namukuyemo kera, ubu ngiye Turi kumukodeshereza kumwe, turi kumwe. Nyuma y'uburoke. Ariko oya, reka ibintu murimo ntabwo ari byo. Turi kumwe. Murimo ntabwo ari byo. Umva. Mwajyanye abana ku mashuri bakiyigira nimba babishaka. Kubera kwiga njye nabonye nta kintu mazima. Ariko se Gusa twe twarize. Ureka nkubwire, Rwabugiri nuzamushinga na Micombero ko bayoboye bigeze biga sha. Iyo ni imico ya kera, ariko ntabwo ari iy'ubu ngubu. Reka turi kujya muri vision. Aya tabya. Ubu se kera habagaho abantu bakora ku bikuta, umuriro ukaka. None se reka mbanze nkubaze, hariya kwa Gisamago ba bana be si bize? Ese hari n'umwe uvutira akazi? Bose si birirwa bahinga karoti? Ariko nibazi hari Imana izabacira inzira bakabone. Igihe kizagera. Umva, wenda mugabanye inzoga, sibyo? Ahubwo njye nkubwire. Yego, sinyibakuyeho. Ngo ndeke urwaho. Buriya njyewe abawe bari bige, abanjye bajye guhinga. Noneho nibajya guhinga, abawe bazasoza kwiga, bajye baragwije ifungo, babaha akazi. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Ariko noneho Ntabwo ndi kumvikana namwe. Ahubwo igihembwe cy'ihinga n'igitaha turabashyira mu gishanga bahinga. Mwebwe Ibisuburoke, bahinga imiceri, sibyo? Bahinge na karoti. Bahinga imiceri. Basagurire. Uzi ko ari iyo umwana atize, umwana amukura, umubyeyi amukura mu ishuri, uzi ko hari ibihano bihana ababyeyi? Oya nanone, oya ta. Ibyo bihana abandi. Ehehehe. Ntabwo byafasha. Mwasi zo bitazabagwaho ibyo bihano, ariko mwasize Igihe twahereye tubakura. Mwajyanye abana ku ishuri. Ariko rero ikindi, uri no kubeshya urwawe, uri kubeshya. Ntabwo ari ukurubeshya. Erega Uri kubeshya. Erega gukura abana ni ab'igihugu pe. Erega nubwo namwe mubagaburira. Ubaze igihugu Ariko cyamfashije gutera umugore wanjye inda. Ah, nese iki ubu ngubu si uriho ufite amahoro? Amahoro ndiragiye, kuko nta muntu uvuga umugabo umutekano ndawicujano w'abantu. Ahubwo se N'imbeba, nta n'imbeba igitaha mu rugo. Bavuga ngo igihe wamubyariye akarinda nkana kuri, hari igihugu wabonye kiza. Hari na polisi se ahubwo nabonye iwanjye. Habe n'irondo. Abe naba. Asizeho bw'abantu. Ndumva tutusuzanya rero ubu ngubu. Uru rwagwa rwari ruryoshye we, rurabaye. Ati Rurasa rufu, urarwumva uturu rwagwa. Urwagwa ndarwumva, ariko hari ibyo tutari kuzuzanya, hari ibyo tutari kuzuzanya. Niyo mpamvu ntabwo byo rwaryoheye, ntabwo rwaryoheye. Ntabwo umugore yaguta gushyira n'umwana mu ishuri ese wabyuzuza? Tuzabyuzuza buriya tuzabyuzuza. Ahubwo rero urwagwa kari kuzuza, kanongerere no mu rugo wajya kureba ikijumba cyanjye nari nahishe hejuru mu gitanda. Reba ko ikijumba agiye kuyi Ikijumba? Ikijumba da. Ese ko mva gihishe, umwana yariye iki? Ah, oya da, ubu yariye, ubu yariye. Ese yabikuye? Ubwo nyine, urumva Umva. rero. Nibyo mwatetse wabihishe. Aya, amasaha arakoze, ariko ubu yariye, ubu yariye, ndabizi yariye. Ariko ubu yariye, ubu ndabizi. Ahubwo rero amaze ngereyo baze yuko bimeze, mbege niba ndabona amasaha akoze, ariko ejo bundi tuzasubira. Ndabona Rufi we ari kubishya inzoga kugira ngo mwana mu ishuri nta mafaranga nifite, nyina yarahukanye arayatwara yose, sibyo? Hano se? None rero Rufi rero Urumva umwana rero shafa yamwishe. Ikijumba kimwe turakigabana. Ahubwo rero Rufi, sigara amahoro nyabo, ashyira. Ariko Sigara amahoro. Narebagirwa, ariko ibyo twavuganye mugira mubishyiraho. Oya naho mbese zakune. Tuzareba. Urapa. Banza Akira nisomere. Ubwenge wawe rero, ejo nzagaruka ahangaha. Inzoga ye si ikibuzi. Oya, ejo tuzaza kurunywa, ariko mubishyire mu bikorwa ibyo twavuganye. Noneho humura, humura, umwana agenda mugurira amagembe. Oya, Iyo bita amagi. Amakayi. Oya da, ikayi. Oya da. Ikayi n'ishuburoke ndi bugure, none ikaramu n'iy'igembe, ure kuyumva neza. Ibintu murimo ntabwo ari byo. Sibyo raza? Ari ibiraro bye. Noneho uwawe baraje bazajya bakurana, bakore koperative bagurizanye imibyizi yo umwe ku wa mbere undi ku wa Ubwo agerayo murebe udasanga yanapfuye kubera inzara. Oya, ikijumba kimwe agiye kureba nashyize ku rusenge, ubwo yari Ubwo birahagije. Uriya ni igisambo, uri n'igisambo, ubu yanakiyumvira, ariko Ni umuntu mukuru. N'umuntu ni mukuru cyane, ariko njye nangiriza amafaranga. Ariko Rufi, wowe Rufi, kagereranya Rufi kambaje nijya. Nawe rwamwishe, ntabwo ari ntabwo yabitse. Se ko papa yasize ikijumba nkakirya yagiye kwinywera inzoga? Ko numva ngo Rurava yaramutumiye, noneho naza aranyica. Ariko bishobora kuba yariyeyo, ariko aranyica byanze bikunze. Ni ikijumba kimwe yari yasize ku rusenge ngo turakigabana, none nakiriye njyenyine, none n'inzara iranyica. Ubu se naza nari bwamitane nyine? Ndihangana ariko. Yahuwa. Rwarwawe urwone bakuzanezaho, ariko rero uru rwego ruzaratwisha kabisa sana. None se ariko susuri we? Arebe papa. Enda hano wamacinya we, ukabwira kandi kabwira. Aranyica pe. Yamuka hano sha, umva hano sha, ntabwo ndi kukureba neza. Ndarira cya kijumba nashyize hejuru mu gisenge. Papa, inzara yanyishe, reba mu cyumba ndakibona, ndakirya. Uzabwira ko wakiriye kaya, ntabwo narwumva sha. Ntakiriye. Inzara iri gusya amara, ntabwo wabimbwira sha. Ntakiriye. Ngo wakiriye? Hoya, reka reka, hegeze ngo cyo kavuko ndakwirenza kamwe akamogo.